biratangaje cyane kuba uza makuru ya hano ukawara yamishye se kuba nayo makuru hano ariko se uri guca hirya no hino eh anita nta kucyo tambwiye ko yabyaye anita se kuko yarabyaye reka kwigira nyoni nyinshi twese kimfite makuru yose afatika amafoto ibiki byose yewe barabasi yama amafoto ibitaro yabyariyemo ndabizi sinzi rero impamvu kandi ni inshuti yawe ndabizi wakagombye kumbwiza ukuri roba nge rero ibintu nagira nabyumvaga bivugwa ariko ntago narindishwa ko nta muntu umwe ntemeye agakaza hano nawe pe ese mu mafoto ufite ari foto yange nawe turi kuwe ndi kwa ari muzi kubeshya ntimumenye no guhisha amaso nge nkikuriya ku maso mitamenya kumbiye bana ngo ndukubeshya kuko nani kize kirimo mukubeshya kindi kandi niyo nza kuba mbizi pese nari kubikubwira kuko se nari kubikubwira ibintu by'umugore n'umugabo niba babizi ntabyivangamo gute turese kuko anitarabyara uriya mwana n'uwe eh ngibyo ntabyo nzi gusa abayanabyara abaye kuko yanabyaye wahubaho ikibazo yaba ari wowe nyine uriya wikuri kuvuga ngo abaye yaranabyaye abuvuga ngo arabyara ikibazo ni wowe nge ntago mbizi ntago mbizi ko yabyaye nge ndabyumva sindabona umwana we sindasanga ari kumwe n'umwana sino ntago nabyemeza ni ibintu bigaragara ntago ndi umwana umuntu wabyaye ndamubona igituza cye kiragaragaza ko yabyaye eh agendije akambara imyenda myinshi ariko ngasanga hano ku moko hatose eh hariho amashereka nose biriya byo nabyo uraje ubimbeke umbwire se nge ndabirega rubati ibyo ngibyo no ubibona mu bana ngese nabibona gute no kuva na vano ntibigeze uza hano hoya kuza nese kuva wazi hano nibwo yahise abyara nyine ubwo yenda bivuge ko amakuru taru yazi utigeze ugaruka narabyumvaga mu bantu babivuga ariko nta kugera mbizi pe nako ndamubona na mwana numvaga avuga ko yabyaye niko mbyumva nako mbizi nazo ahubwo uvuze ukuri niko numva ndabyumva ariko sindabibona okay uko kuri ndakumenye gusa hari ikintu ushaka kukubwira muri Anita yanze kwemera mbere hose ariko kubera umujinya mfite gusiga umuntu ku rugo akajya mu buraya suko kubeshya nimara kumenya amakuru neza ya nyayo afatika nkamenya ko Anita yanciye inyuma akabyara akorupa kankwibutsa akantu gato sibyo aba yaranabikoze akagukina waba amakosa yaba araya ntawe yaba araye uburibuka imyaka amaze utoteza Anita ngo ntagabyara umutoteza urabizi unamuzaniraho undi mugore mu nzu uramutoteza bihagije si rero kuba yaravuze ati wasanga na muvuma akajya kureba koko niyo ikibazo ari we amakosa ntayawe iyo uza gushyira hamwe nkuko abigusanga ngo mujye kwa muganga ntabwo ibi byari kuba byarabaye bivuga ko nyine afite umwana ntumva kuri kugenda ubyemera none oya ngindi kuvuga aba yaragukije direct afite umwana yarabyaye ibyo ntabyo nzi niba namufite ubwo aramufite sibyo icyo nshaka kuvuga nuko amakosa yabarayawe ruba yabarayawe urabizi aho Anita wamugejeje Anita sigirirwa rira kubera wowe unamuza n'undi mugore mu nzu yagi wabo kubize njye wose siswara urugo rwe na ari y'umuntu abyariye mu rugo rw'umugabo ahubwo ngiye ndi wowe utakabyarana n'undi mugabo bigaragara ko asuzuguye ndi wowe kangubwiye rero Robert urabizi ko ubu ngo wabimenye niba yaranabyeye wabimenye ko ari ufite ikibazo ereka bara twebwe dudusha niba ari ufite ikibazo undi nta mugore uzabona kwihangana ahubwo guma hamwe we nani tamwubake niba umwana hari mu murere mumeze ntungana umugore n'undi mugabo jari bite bite byawe Asi jori ugamije iki kunsaza koko? Ugamije iki ibintu urimo byo kunsaza koko ugamije iki? Fande na sa jori wajure ko ibintu byose kuzi kare wabikoza amafuti yose ukayakura. Ah, twese wena rakugiye. Narako isinambwe na tenyo umugabo yenda wose ndishaka. Uri kumva? Mhm. Uri kumva? Ndi kukumva. Uwe narakubwiye ati wenshi ikintu cyose nashaka nakigukorera uzabanze kubona runo namukoze ase koko kurogarura ntibyari biguhagije ngize amahirwe arakize ntago ko twite yambwira nyine mpimenye niba utwite cyangwa udatwite menye ibyo uri gupanga ubimenye kandi uribuka ukuntu wajya kumbwira abenyenira aho ngubu
Mipango yose mfite mu biganza byanjye. Mipango sifite mu. Mama ziko mfite inda ya Ronnie. Mhm. Cheche. Ubu wabeshye mama wawe kutwite kandi udatwite. Ndakubwira. Ako se. Jori. Rero nagomba kukubwira ko mfite inda ya Ronnie kugira ngo nawe abyemere azatabira amafaranga ko nzimubone shatu tura. Warabanje ubeshya runo nguri mukuru ngo ujuje imyaka y'ubukure kandi ntayo ufite. Eh bivuze ngo ibyo simura bipanga wo bwawe. Jori, bajya bavuga ngo ugisiga ngo cy'urwaruye kimenye inda, sibyo? Ndagira ngo umenyeshe ko ubungubu noneho ibibazo byose nari mfite urabikemuye wowe ubwawe. Ibibazo byose nari mfite urabikemuye. Sawa. Yes. Ndagufite noneho. Ako mama Jori miliyoni eshatu koko urumva mushaka miliyoni eshatu anti nababereye umuntu babera umuryango nanga kubageza isiyo ndabihorera nyuma yuko nakiri umukobwa wanjye mu rugo rwanjye anaja nungwe ntazi kimuzanye araza arantsenyera afata umugabo wanjye mugira nk'iki anyiniraho bihagije ndabihorera nanga kubageza igihamya ni kenye tegereza urakibona mwebwe muraza munesha umutwereka kumvisha record nafashe umukobwa wawe aha record rekanyishake rwose trust wikigora madamu kandi nyuma yiza ntasa cyo umuntu ajya kubona iwanje wigora buretse mbanze mbyumva jari bite bite byawe ase jari ugamije iki kunsaza koko ugamije iki ibintu uri muri byo kunsaza koko ugamije iki Wande na sasa hivi wajue kwa nini siku zikare wapi kuzama mafuti yosu kaya kura. Yamuroza bishaka. Yandoza bishaka mu majori. Kishkanu. Ase koko kurogaro ni byari bigwaje ngize amahirwa arakize ntago. Ase koko uratwite. Miliyoni eshatu. Koko uratwite. Yambwire nyine mbimenye niba utwite cyangwa udatwite menye ibyo uri gukora. Mipango yose mfite mu biganza byanjye. Mama ziko mfite inda ya Ronnie. Ubu wabeshye mama wawe kutwite kandi udatwite. Ndakubwira. Ibi birahagije. Hanyuma nkambwira nyuma y'uko umukobwa yandagiye umugabo. Mwakicaga nkabihorera. Ibyo bintu byose. Uracyakeneye miliyoni eshatu. Uracyakeneye miliyoni eshatu. Oya mwegere rwose wijya kure mama wijya kure rwose ubu ngubu iyi record nyita ndamutse tuyijyanye kuri libura bize umwana wawe kokekete se noneho ubuze icyo uvuga cyo mvuga cyo ndumva nta kibona ariko nanone uyu mukobwa sinzi imikino ari ku nkiri none se ni mwakina gusa numva nanjye atankina umukobwa none se iri jwi twaryihimbira iyi si nimero ye tukwereke nayo Oye byo ngiye tureke no kubikina ivi ry'umwana warayizi yarabujya yarabizi. Impamvu ankina kandi namwe abakina. Murumva nta kintu kiri. Ese ukeneye kumenya impamvu umukobwa yigeze kukoreza amafaranga 50 namuzi? Jojo. Uramuzi bita Jojo. So muzi. Ubwo mwajya kamera vuga ku telefone. Uwo mukobwa niwe wamwohereje kundagira umugabo. Sibyo. Bafite ibyo bari gupanga iwanje mu rugo. Ndabihorera ndakeceka ndavuga ati ni famiye rekaneke kubigira intambara ariko mwebwe ibyo mwankuriye. Imana ni nziza. Imana ni nziza. Basi mumbabarire kuko ndumva ntazi. Umva nanjye nsigaye mugaho uje mumbabarire mumbabarire. Mama Jori narapfukamye musaba imbabazi urabyibuka. Mama Jori nararise kubwawe ndikubwira ati ngiye sinshobora gukora ibi. Simakanye rwose ko
naryamanye nanze kuresha gusambana ubu nge nateze nkurutse pfiriye ibintu byose byancyuhije ubwonko umvaga ndi gusakuriza ubu igisebo yanshize ubu nange najya kumurega nge kumurega ngakuba umubyeyi wari kwicara natwe kadutega amatuka twumva ku mpande zacu kuko sindi rubanda ndi umwana musaza wawe ari kwicara nange ukanyumva ariko ikintu waje ugamije guhangana iki kibazo oye mumbabarire iki kibazo dukeneye kugishyira ndumvise ndumvise hari byo numvise mumbabarire kije mu muryango ibi bintu kuko ngenda nimaze gusaba umuryango ngo nafashe umwa mubyara wawe cyose nago nabyiye ariko ibi ni biki bakobwa bakowe noneho none ubiragenda gute ko arunafashe umwanzu wo kubyara mu miryango reka bamagaze na wa papa nabande muvuga uburyo ubundi umwana ungana kuri yiga kuroga yabyigiye Yesi mumbabare memuretse mutansaza n'ubundi nasaza mutansaza Bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye filime iyo tukuzaniye na Gahebuzo yitwa Igihango cy'urukundo Ndibana Uyu muhirimire nuwahe Ni filimi ivuga ku miryango ibiri yahanye igihango cy'urukundo ibikurira ku bana babo Patrick ndetse na Ornella. Urumva Ornella? Mandwa. Akira na Ornella. Ese ku rukundo rwa Patrick na Ornella hivanze mu ndi muntu biragenda bite? Ornella mon amour chéri. Birangirire kuri aba ngaba nitugira imana tukabona barashyingiranywe birangira igihango gihagarare uyu mukamuso ndamusabye kuko rukushoboye aba bana bazabana naho ubundi nibaramuka batabanye ese Patrick na Ornani batabana byo biragenda bite kurikirana filime iri guca kuri YouTube channel yitwa GCM Films buwa mbere mu kuyireba kuko aka kenya tuvugana yahageze kuri Patrick tutarinze guca hirya ndakwanga n'umutima wanjye wose ndakwanga nta nubwo nzigera nkunda Are you serious man? Cyane Serious? Ah, tsakurize Oh, you are out of your mind.